Wongeye kwirirwa bavandimwe inshuti zacu. Turagarutse turi kubaha uruhererekane rwa video cyangwa rw'ibiganiro. Ibiganiro bishingiye kuri ya press conference ya Minisitiri ushinzwe immigration ya Canada yakoze ku itariki 7/12/2023. Ni press conference yavugiyemo ibintu byinshi. Twabagejejeho ushize video isobanura ibijyanye n'uburyo wongereye amafaranga hamwe mwerekana muri bank statement, bamwe mwerekana muri financial capacity cyangwa se ubushobozi. Twarabisobanuye muri detaye, niba utarabibonye wasubira inyuma ukajya kubireba. Muri iyi video y'uyu munsi turabasobanurira ibijyanye na indi ngingo yavuzweho muri press conference isobanura extending working hours for students. Ni ukuvuga ngo amasaha y'akazi y'abanyeshuri b'abanyamahanga yongerewe. Now mu ma video y'ubushize yabanjirije nyine iyi twabagejejeho ubwashize, hari aho twababwiye ko amasaha yo gukora mu by'ukuri ku banyeshuri b'abanyamahanga ari mu busanzwe ari 20 ku cyumweru. Ni ukuvuga ngo part time, kuko full time bayifataho ari amasaha 40 ku cyumweru, mbese ukora amasaha 8 ku munsi, iminsi 5 mu cyumweru. Hanyuma umunyeshuri kugira ngo ashobore kwiga bakamwemerera gukora part time amasaha 20. Hanyuma kubera ikibazo cy'abakozi barafite muri summer ishize, babemerera gukora amasaha arenze 20/40 no kuzamura uko ushoboye. Ariko icyo cyari icyemezo cyari cyafashwe mu itariki 15/5/2022, kandi cyagomba kurangira muri 31/12/2023, ni ukuvuga mu mpera z'uyu mwaka. Ariko noneho icyo cyemezo cyongerewe ko abanyeshuri mpuzamahanga bari muri Canada n'abamaze gukora application zabo bitarenze ku itariki 7/12/2023 bashobora gukora amasaha bashaka yose igihe bari kwiga. Okay, ntabwo ari amasaha 20 gusa, ushobora gukora amasaha ushaka. Ni ukuvuga ngo bafasitetinze kuba wakora ukongera ubushobozi bwawe mu by'ukuri, ukaba wakusanya udufaranga two kwishyura cyangwa se two kubaho. Ariko noneho iyi mesure cyangwa se extension bashyizeho izarangira muri avril 31/4/2024. Ni ukuvuga ngo ushobora gukora amasaha yose ushaka kuva uyu munsi kugera ku itariki 31/4/2024. Now iyi yari extension kuko n'ubundi byari bihari kuva muri November 2022. Ariko none ikindi yavuze ni uko barimo gushaka uburyo bakongera aya masaha mu buryo buhoraho, akava kuri 20 akagera kuri 30 nibura. Ni ukuvuga ngo hari chance yuko kuva ku itariki 31/4/2024 uzawemerewe gukora amasaha 30 ku cyumweru avuye kuri 20 ku bisanzwe, uretse nyine iyi exception bari bashyizeho ku buryo wakwiga unakora, kuko basanze n'ubundi hari abayakora anarenze cyangwa se ushobora kuyakora ukaniga nta kibazo. Rero niba ushaka kujya muri Canada kwiga, hari ubushobozi uzaba ufite bw'ibanze, ariko noneho ushobora gushyiramo ku factoring in ko ushobora gukora amasaha agera kuri 30 niba ushaka kuza mu mwaka w'2024. Ushobora gukora ageze kuri 40 no kurenga kugera kuri 30/4, ariko kuva kuri 30/4 kuzamura hari chance yuko bayazamura akava kuri 20 akagera kuri 30 niba wumva icyo nshatse kuvuga, kuko n'ubundi in general ni 20, uretse ko bashyizemo nyine iyi exception yo kwiyashyira kuri 40 kuva ku itariki 15/11/2022 kugera ushyizemo iyi extension bashyizeho kugera kuri 30/4/2024. Noneho bakavuga bati
nubundi reka tuzayongere kugira ngo tujye duhora dushyiramo extension, dushyiramo exception, reka tuyazamure rimwe bibe permanent. Bari gutekereza kuyazamura akaba 30. Ni ukuvuga ngo niba yagera 30 bizaba biri permanent, ntabwo ari extension y'igihe runaka nk'iyi ngiyi izarangira kuri 30 z'ukwa kane 2024. Rero ibi birafasha abanyeshuri b'abanyamahanga kuba mu by'ukuri bakora bagakora neza, baniga bagakora amasaha ahagije kugira ngo bongere ubushobozi. Impamvu ngirango imwe mu mpamvu ni uko basabye ubushobozi bwikubye kabiri uwo basanzwe basaba. Ibyo nabisobanuye rero barabaha n'uburyo bwo kugira ngo nugera mu gihugu ukore cyane wongere ubwo bushobozi. Ngibi rero ndabiguhaye, ndabikweretse, ndabibabwiye. Hanyuma nk'uko bisanzwe, niba ufite ikibazo kijyanye n'ingingo nyine wayishyira muri comment video, tugakomeza kubashakira no kusharinga information uko bishoboka. Ngiye kubagezaho n'izindi. Hari iyi press conference yarimo amakuru menshi, haracyari indi menshi ngomba kubagezaho. Urugero hari amakuru yasohotse, Minister Miller yavuze ajyanye na post graduation work permit. Nabwo impinduka bari guteganya kuri post graduation work permit cyangwa se PGWP ni ya myaka baguha yo gukora nyuma yo kurangiza amasomo, ari nayo myaka ushakamo PR cyangwa se permanent residence. Iyo periode yo gukora, amategeko ayigenga nayo bayagize icyo bayavugaho n'uburyo azahinduka. Nabyo ngiye kubakoreraho indi video nyibagezeho. Ni ukuvuga ngo ukomeze udukurikirane, ukomeze uduhe like, uduhe ushyire comment aho ngaho y'ibibazo turagusubiza. Kandi aya makuru nibo hari umuntu uziyagira akamaro nawe uyamugezeho, kugira ngo ujye ufata cyangwa mujye mufata ibyemezo, mukore na process, mufite information zizuzuye. Murakoze rero ko mwadukurikiye, nakagaruka, bye.